Yesu ashimwe, uramutse neza. Uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, umunsi utazagaruka, utazasubira inyuma, umunsi w'amahirwe Imana iba itwongeye. Kuba ubyutse uhumeka ni impamvu zihagije zo gushima Imana. Hari abantu benshi barwaye, hari abantu benshi barembye, hari abantu benshi badafite umugisha nk'uwo ufite, cyangwa se badafite amahirwe nk'ayo ufite. Niba uhagaze muri icyo gihe cy'amahirwe, gikoreshe neza. Ugwize imbaraga z'Imana mu mutima wawe, zizakurinda n'ibihe by'imvura byaje. Hari ibihe by'imvura y'imivu, bya bindi byaguye kuri ya nzu. Imwe yari yubatse ku rutare, indi yari yubatse ku musenyi. Reka twubake ku rutare ari rwo Kristo, kandi tugwirize imbaraga muri we. Dushorere imizi muri we cyane, ku buryo imiyaga y'isi itazatubasha. Iyo turimo dusenga, iyo turimo dusoma ijambo ry'Imana, iyo turimo duterana n'abera, iyo turimo twitoza kubaha Imana, tuba turimo gushorera imizi muri Kristo. Ni uko nguko umuntu akomerera mu mwami, imiyaga ikaza, imivu igatemba, ariko ntitubashe, kuko twashoreye imizi muri Kristo. Nta kindi kintu n'iki kimwe cyo ku isi washoreramo imizi ngo wihe akazi cyane, wihe activite sosiyale cyane, wihe ibindi bintu cyane ngo bikubere imbaraga. Ibyo ni byiza, bigira umumaro, ariko ntibijya bitubera imbaraga ziturinda mu bihe byo kugeragezwa. Ariko gushorera imizi muri Kristo bitubera imbaraga, tukabasha no gukora ibyo byiza, kandi tukabikora igihe kirekire. Imana ikubwiriza imbaraga, kandi Imana igushoboze. Turimo turasoma mu gitabo cy'ibyo ku ngoma, igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, ku gice cyaho cya 31. Reka duhere ku murongo wa mbere. Nuko ibyo byose bishize, Abisiraheli bose bari bari aho bajya mu midugudu y'i Buyuda, bamenagura inkingi, batemagura Ashera, basenya ingoro n'ibice caniro i Buyuda hose, n'i Benyamini, n'i Efurayimu, n'i Manase, kugeza aho babirimburiye byose. Abisiraheli bose bahera ko basubira mu midugudu yabo, umuntu wese ajya muri gakondo y'iwabo. Maze Hezekiya ategeka ibihe by'abatambyi n'abarewi nk'uko ibihe byabo byari biri. Ategeka umuntu wese mu batambyi no mu barewi umurimo we ari wo gutamba ibitambo byotswa cyangwa ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro, cyangwa guhereza, cyangwa gushima no guhimbariza mu marembo y'ikirorero cy'Uwiteka. Kandi umwami ategeka n'umugabane w'amatungo ye azajya atangaho ibitambo byoswa byo mu gitondo n'ibya nimugoroba, n'iby'amasabato, n'iby'imboneko z'amezi, n'iby'iminsi mikuru itegetswe nk'uko byanditswe mu mategeko y'Uwiteka. Icyiza cyo kuba mu kubaho kw'Imana bizana impinduka mu buzima bwacu, mu buryo dufata ibyemezo, mu buryo tubana n'abantu. Bavuye muri bya bihe byiza byo gusenga, byo gutambira Imana ibitambo, bavuye barimo basubira mu mago yabo, basenya bya bintu byose basengeragamo bitari iby'Uwiteka, za nkingi barazisenya, bamenagura Ashera n'ibindi bigirwamana byose, imirimo yose itavuye ku Uwiteka bagenda bayisenya. Iyo tuvuye mu bihe byo gusenga, iyo tuvuye mu bihe by'amasengesho, biradukwiriye twebwe abana b'Imana ko abantu tubana, abo dukorana babona impinduka. Biragatsindwa n'Uwiteka kubona avuga ngo maze iminsi 40 nsenga, maze iminsi ingahe nsenga, maze iminsi 7 niherereye, ariko ugasohokana za ngeso za kera bari banziho. Reka kubaho kw'Imana, mu kubaho kw'Imana tuhahindukire, kuko ibyo bintu birakora. Ikindi kintu kinesheje ku buzima bw'uyu mwami, batangiye nyine gutambira Uwiteka ibitambo, ariko uyu mwami ni urugero rwiza. Ntarimwe abasaba gukora ibintu nawe atiteguye gukora, ngo kandi umwami ategeka n'umugani w'amatungo ye azajya atangwaho ibitambo buri gitondo na nimugoroba. Umwami aratunze, afite ibintu, ariko kandi abaye n'urugero rwiza. Ibyo arimo asaba abandi nawe arimo arabikora. Nta muntu n'umwe udafite ikintu yatanga mu bwami bw'Imana, nta n'umwe udafite amafaranga, afite amaboko, afite ijwi, afite amaguru yagenda, afite. Nta muntu n'umwe udafite icyo yamara mu bwami bw'Imana. Iyo umwanzi adushutse ibitekerezo bikadushikadugura ko nta kintu na kimwe dufite, biba ari ukwibeshya, burya kirahari. Ku murongo wa kane, ngo kandi ategeka abantu b'i Yerusalemu kujya batanga igerero ry'abatambyi n'abalewi kugira ngo begukire ku mategeko y'Uwiteka. Itegeko rimaze kwamamara, Abisiraheli bazana ibintu byinshi cyane by'umuganura w'amasaka na vino n'amavuta n'ubuki n'inyaka yose mu murima, na kimwe mu icumi cya byose babizana ari byinshi cyane. Kandi Abisiraheli n'Abayuda bari batuye mu midugudu y'i Buyuda nabo bazana kimwe mu icumi cy'inka n'intama, na kimwe mu icumi cy'ibintu byejejwe bigaturwa Uwiteka Imana yabo. Ibyo bintu babigira ibirundo. Hezekiya abaza abatambyi n'abalewi iby'ibi birundo. Aza ari umutambyi mukuru wo mu nzu ya Sadoki, aramusubiza ati: uhereye igihe abantu batangiriye kuzana amaturo mu nzu y'Uwiteka, twahereye ubwo turya tugahaga tugasigaza byinshi, kuko Uwiteka yahaye abantu be umugisha, kandi bisagutse nibyo ibingibi bingana bitya ubwinshi. Guturira Uwiteka, gufasha abantu, gutanga, ntabwo bijya bibyara ubukene, iteka bizana umugisha. Umwami yaratangaye, yasanze ibirundo byarabaye ibirundo aratanga, ariko abantu babikoraga banezerewe n'umutima ukunze, bagaruka gutanga amaturo, bagaruka gutanga ibyacumi, bagaruka. Abarewi ntibakongera kwicwa n'inzara, abatambyi ntibasonza, bagubwa neza. Ibi byose bihera mu kubaha Uwiteka. Ntabwo Uwiteka akeneye ubutunzi bwanjye adafite umutima wanjye. Uwiteka akeneye umutima wanjye, afite umutima wanjye n'ubutunzi bwanjye n'imbaraga zanjye n'ubwenge na buri kintu cyose yantije, azakibona. Ntabwo Uwiteka tumuha ibimeze nka rusko
cyangwa ngo tumutugire tumuha amafaranga ariko tutamuhaye umutima oya mutima wawe ni washaka mbere ya byose ku murongo wa 11 ngo Hezekiya ahera ko ategeka ko batunganya amazu yo mu nzu y'Uwiteka barayatunganya bashyiramo amaturo na kimwe icumi n'ibintu byejejwe ari abanyamurava umutware wabyo ari Konaniya umurewi agakurikirwa na murumuna we Shimeyi nababarwaga mu mubare wo kuvuka kw'abana babo bato bose n'abagore babo n'abana babo babahungu n'abakobwa bari mu iteraniro ryose bari abanyamurava biyereza umurimo w'ibintu byera uko niko Hezekiya yabigenje ibuyuda hose akora ibishimwa byo gukiranuka bidahinyurwa n'Uwiteka Imana ye mu byo yatangiye gukora byose kugira ngo ashake Imana ye iby'umurimo wo mu nzu y'Imana n'iby'amategeko n'ibyategetswe yabikoranaga umwete wose akabisohoza muri amagambo asoza harimo ikintu cyiza bose bari abanyamurava uko bakoraga Uwiteka bose babikoranaga umwete wose hanyuma uyu mwami none ngo mu byo yatangiye gukora byose kugira ngo ashake Imana ye iby'umurimo wo mu nzu y'Imana n'iby'amategeko n'ibyategetswe yabikoranaga umwete wose akabisohoza shoti y'Imana cyaduha natwe tugakorana umwete dusiganwa mwibuka ko turi abantu barangira turi abantu batazahora muri iyi si ariko reka icyo uhawe gukora cyose gikorane umwete tuve mu bunebwe twatejwe n'ibi tuve mu bunebwe twatejwe n'ibyadukomerekeje n'ibyadukubise bitandukanye dukorera Uwiteka n'umwete wose ese umuntu wadukunze cyane ndamwita umuntu ariko ko nta kundi mbivuga ese Imana yadukunze cyane ikatwihita izigamye Kristo akajya ku musaraba kubwawe nanjye ni kuki namukorera n'ubunebwe ni kuki ntabijyamo n'umwete wose ni kuki ntabarwa nanjye mu banyamurava Imana iguhe umugisha igwe kubarwa mu banyamurava n'abanyamwete kugeza igihe uzasoriza urugendo rwawe hano mu isi ugira umunsi mwiza urakoze.